Nk'uko ubibona hano dufite valve body. Iyi valve body niyo yihishe inyuma y'akazi kose gakorwa n'imodoka ya automatique mu bijyanye no guhindura amavitensi cyangwa kuva muri netere ujya muri parikingi na rivansi n'ahandi. Uri kubona izi nsinga aho zinyuze, iyi kabure y'insinga iri kujya ku masolenoide. Aya masolenoide niyo amenya ibyo byose yuko bigiye gukorwa, yarangiza agahindura, nimba ari uguhindura vitensi bitewe na speed uriho, aya masolenoide ahita akomandinga, then imodoka yawe igahindura. Iyi valve body rero, bimwe mu bibazo nakubwira igira mu masinya imodoka ikwereka kugira ngo umenye ko valve body yawe ifite ikibazo, igira icyo wita delay shifting. Delay shifting ni ugutinda guhindura. Imodoka yawe wumva itinda guhindura kuva muri vitensi imwe ijya mu yindi. Ikindi kibazo igira, ihindura ariko ifite urusaku, icyo bita excessive noise, igira urusaku. Cyangwa ikindi kibazo igira ni transmission slipping, ntihindure imodoka, ntabwo vitensi ihindura, cyangwa ishaka kuva muri netere ujya nko muri parking cyangwa muri drive, ntabwo ibihindura. Icyo gihe rero ni valve body yawe iba ifite ikibazo. Icyo ukora, wegera umukanishi cyangwa se ababifite, inzobere mu bijyanye n'amabuwate, bakayiguhindurira cyangwa bakayiripeyaringa iyo ari ibishoboka. Bayiripeyaringa iyo ari amasolenoide yapfuye, barapima bakareba nimba akenewe guhindurwa, ari solenoide yapfuye ikenewe guhindurwa. Yaba atariyo, ukagura indi mugashyiramo, imodoka yawe ikagenda. Iyi rero niho imodoka ya automatique itandukanira n'iya manuel. Ya automatique igira iyi valve body, ariko kuri manuel ntabwo agira valve body, tugira clutch ituma